nirwe nitwa Jean Manengenzi kama ndo munyeshuri muri Kepler tukaba tugiye kuganira ku bintu bikunze gukoreshwa mucyo bita marketing cyangwa se mu kumenyekanisha ibicuruzwa bya company runaka cyangwa se by'ubwanda runaka ibyo bintu bibiri nibyo bintu bitatu ni terme eshatu zikunda gukoreshwa izo terme zi akaba arizo zikurikira hari icyo bita total set hakaba na evoked set hakaba na consideration set ibyo ni ibintu bitatu bikunze gukoreshwa cyane cyane ku baguzi cyangwa se ku bantu bagura ibicuruzwa mu makampani atandukanye mpere ku ya mbere wenda duhere kuri total set total set ni umubare w'ibicuruzwa byose biri ku isoko urugero niba wenda nshaka kugura wenda telefone ni ukuvuga ngo nkitaye ngo iyi telefone ni marke runaka nkitaye ngo iyi ni Apple iyi ni iPhone iyi ni HTC iyi ni Xperia ni ukuvuga telefone zose nshobora kubona ku isoko nkitaye kuri brand name cyangwa se ku izina rya marke kuri marke yazo izo ngizo zose ziri muri groupe ya total set indi terme ni yose ni evoked set evoked set iyo igizwe n'umubare w'ibicuruzwa byose umuguzi cyangwa se umuntu ugura ashobora kwibuka nta muntu umwibukije ni ukuvuga ngo nta kintu kimwibukije ibintu bihita bimuza mu mutwe akavuga ngo ibi ni ibi n'ibi urugero tuvuge wenda ndumukire nshakagura imodoka ariko hari imodoka nyinshi hari marike nyinshi hari Ford hari Limousine hari Benz hari BMW hari Toyota hari Corolla hari Carina ni nyinshi cyane ariko njyewe umunara musambaje GTC ni izihe marike z'imodoka uzi wowe ku buryo ushobora guhitamo n'imodoka wagura njye nshobora guhitamo mbwira ati marike z'imodoka nzi ni Toyota Benz wenda na Renault na Ford ni ukuvuga ngo izo marike eshatu mvuze Ford Toyota na Benz izo nizo zo muri evoked set kuko nta muntu ushobora kubinyibutsa kugira ngo mbivuge ni ukuvuga ngo ni ibintu nzi nshobora kwibuka nta muntu ubinyibukije cyangwa ntacyo kibinyibukije indi terme ya gatatu rero ya nyuma ni icyo bita consideration set consideration set ni noneho groupe y'ibintu cyangwa se y'ibiguzi y'ibicuruzwa njye nshobora kwibuka nk'umuguzi donc nshobora ndi willing cyangwa se numva nshaka nifuza guhaha urugero nk'uko natanze urugero rwa mbere ku matelefoni ni ukuvuga ngo niba njye nshaka nifuza kugura telefoni hari marike runaka za telefoni nyinshi ku isoko ariko njyewe ninjya ku isoko ndagenda nshaka telefone za Apple cyangwa se za iPhone ni ukuvuga ngo igenda aho ku isoko nkitaye ngo hari Nokia hari iki ni ukuvuga consideration set yanjye ni izo telefone za iPhone kuko nizo numva nifuza kuba naguramo telefone ni ukuvuga ngo izo nizo terme eshatu navugaga total set evoked set na consideration set zikunda gukoreshwa cyane cyane muri marketing murakoze